Alright, reka tube kaze mwebwe mukomeje kubana natwe mu ganiro bitandukanye ni KB250 TV online kuri YouTube channel ndi kumwe n'umutumirwa aratangira twibwira. Okay, amazina ni wowe ngonda Christine. Christine amakuru. Emeza. Christine umuntu utakuzi ni muntu ki? Christine ni umukobwa ushima Imana, ni umukobwa afite imyaka 19, abantu umukinnyi wa filme ndetse se no muhanzi muri make. Eh. Hanyuma adresse umuntu utazi aho utuye akarere mudukudu murenge wa Murangira karihe? Okay, ni mu karere ka Gatsibo murenge no wa Muhura kagari nitaba no mudugudu nitaba. Twinjiye mu ruhando rwa sinema mu kazi ukunda, ubundi mbere na mbere ibintu byo gukina no kuririmba wabitangiye ryari? Okay, kuririmba nabitangiye 2014, nibwo natangiye guhanga kuririmba cyangwa se kugenda nsohora indirimbo zimwe na zimwe. Hanyuma wenda mukanya gato uraza kutubwiriza umudirimbo na turirimbero twumve, ariko tugiye muri filme, ubundi filme umugogo ukina filme ubona ari izihe nyungu bifitemo? Okay, filme ikiza cya filme umuntu aratinyuka cyangwa se akagenda amenya ibintu byinshi bitandukanye cyangwa se ibihugu bigiye bitandukanye, nicyo kiza cya filme. Wenda hari filme nyinshi bagiye ukina nago twiga tuzigarukaho, ubundi muri rore baguhaye muri izo filme zose ni rore wabumvishe ko bangiye rore baremeye kuko ndayishimiye? Okay, cyane cyane ngiye nkunda gukina role z'urukundo cyangwa se role zo kuba umumama, ni byo nkunda cyane cyane muri filme. Aho ngaho byari muri filme, hanyuma wenda role wumva baguha mbi ukavanga iyi role n'imbi ntabwo nshaka kuyikina ni nk'iyi? Ngiye rwose role ba gukina ndiye ntabwo twari iki se? Yego coach, yego iyo umuntu atamenyereye ikintu ntabwo n'izina ryacyo uba wumva atari byiza kubikina. Ndakuvuga ko ushatse kuba abantu bakina rero rezo muri filime ari baba hero rezo buraya baba barinda. Oya bo baba wende babishoboye ariko nje nago nashobora gukina iyo role. Baramutse baba haramutse hageze nk'ikigo cyo ku isi gikina sinema wenda nk'ayi nka Paramount cyangwa se izindi ibindi bigo bikaguha role yo gukinamo bakaguha role yo gukina muri filime urindaye nago wabyemeye? Okay. Harimo akantu nje nayikina. Atari hano mu Rwanda. Okay, nayikina kuko abantu benshi ntago babanze cyangwa se ngo baravuga ngo uyu mwana wenda impamvu ari gukina iyi role ashobora kuba wenda nawe abikora. Nagerageza nakina. Hanyuma noneho ni bande bakina mwigeze gukina ko bati nkurikije umukinnyi n'uyu n'uyu role baduhaye koko nazikinye neza numva ntibangoye? Okay, nge kenshi na kenshi nkunze gukinana n'abantu batandukanye, ariko kugira ngo nzavuge ngo uyu muntu akina neza niwe twakinana, ariko cyane cyane umuntu twakinana mwumva ko filime mbega filime yacu yasohotse bitewe na role nakinwe. Njyewe nakinana no mu tipe witwa Fisi. Ni umusore mwiza nawe twaramubonye. Hanyuma reka tujye mu muziki, ni umukobwa ufite impano nyinshi zitandukanye. Hanyuma mu muziki ubundi mbere na mbere umuziki watangiye ryari? Okay, umuziki nawe utangiye 2016. Nibwo natangiye kugira manga indirimbo cyangwa se nkigana kubyina, ariko cyane cyane nkunda kwibyinira bikaze cyane. Wenda iby'amarushanwa byo ntabwo tubigarukaho, ahubwo ibijyanye wenda n'indirimbo waturirimba ro gatoya kugira ngo numve ko kwa muntu ibintu ariko tubwira ari byo yaba izawe cyangwa iz'abandi? Okay, izanjye cyangwa iz'abandi? Uraza gukora ebyiri urahimba. Okay, kubera ko izanjye zikiri mu nzira zitarasohoka ntago babyemeye kugira ngo umuntu ayivuge, ariko ntago iyo abandi nayibura kugira ngo mwumve koko ndi umuhanzi ukomeye cyangwa se ushoboye. Okay, njye indirimbo naririmba niyivuga ngo sheri wamfashe bugwate. Impamvu kandi nababwiye impamvu nuko mwundi ibintu biri mu rukundo cyane, niyo mpamvu ariyo misemo. Ushaka kubona kundana? Ntago byabura. Hanyuma wenda iyo ndirimbo ni indirimbo ya Dream Boys banza bayita Romeo na Juliet. Reka dutangire. Sheri wamfashe bugwate sinyevuga ubu naratsinzwe, si umutima wanjye gusa na roho yiberi wawe, ni wowe ubasha kunsetsa bidasabye nkunyiri igite, sinza meranye mfizi y'akarere hubwo nzaguha kabyizi nivuye inyuma bebi yo. Okay, akwenda na nikapera mbahaye, ariko nibindi bizagenda biza muzagenda mubibona kuri televiziyo zitandukanye. Nuko iri cyarizo ari iyo ndirimbo wahise? Okay, impamvu njyewe nakundanye n'umuntu bakanyita Juliet nawe bakamwita Romeo, iyo ndirimbo narayikunze kandi numvisha bijyanye cyane. Ni ibintu byiza. Iyo couple yanyu ntago nirinze kuyivuga, reka nirinde nako kuyivuga.
niyo yatumye ubukwita uhitamo iyo ndirimbo we bakwitaga Romeo bamwitaga Juliet we akitwa Romeo hanyuma sibyo na urubyishimiye cyangwa umbaga rimwe ibintu byo okay bitewe n'ukuntu namukundaga nari mbyishimiye ubu nabwo kimukunda nabwo ndamukunda ariko nago nakubwira ngo wenda biracyari cyane ariko pe ndamukunda eh kuki taravuze ngo ubwitewe n'ukuntu mukunda ya nubundi nibisanzwe ndamukunda kuko nago namwanga uwo muntu niba atari banga bamutubwiye oya nibanga ariko muzamubona indirimbo nyinshi na nyinshi azagaragaramo kandi muzanamubona hanyuma wose ikizere ni cyeko wagukunda nuko mbibona kandi abiyongaragariza ubibonera he ego ko no mu maso umuntu ababibona cyangwa se ibikorwa agenda akora runaka bigenda bigaragaza ko umuntu agukunda niko ngo hari ikintu umuntu ashaka gukorera ugitwa no kuri umuntu agukorera ikintu hari ugukunda cyane rwose bagikoze ari benshi bagikoze ari benshi byari byo byose niyo baba ari ijana ariko nago waburamo umuntu ukunda cyangwa se uvuga ati uyu muntu ibyari byo byose arankunda hanyuma hari abantu bakunana n'abantu bakizajya babaha ibintu urumva ibyo bintu wejye ubitanga byaterwa ndabitanga ariko byaterwa n'ikintu runaka ushaka kugeraho cyangwa se ushaka gushimisha umukunzi byagenda biterwa n'ibintu byinshi bivuze ko umuntu mukundanya gusabye ibintu wamu ibintu hari ibintu bitandukanye hari ibintu bisanzwe hari n'ibindi okay ibyo bintu wamenze abantu ahubwo we ibintu ushaka gutanga ni ibi okay ushobora gutanga gift ikintu ntaga mukomboshye nibyo ngibyo mbacatse kuvuga ibyo wenda byari ku ruhande rundi ariko hari abantu bakunda kuvugenda ugasanga rukweto n'urwa Bosco ugasanga ikanzu ni ya Juvenal amaherena na ya Israel ibyo bintu we nago byaba bikubaho wapi ibyo bintu nago ngiye bijya bimba isaha ni yandi isaha isaha suri kuyireba he hanyuma inkweto ni zande inkweto ni zanjye umukufi nawe amaherena na yande okay na yange na nayo ushaka ubutubeshye oya nago nguri nubwo ngo weho nago njye muri bya bintu by'abasireye ibiki reka reka nago njye ndesireye kwino abasireye sura bazi ego ko ndabazi cyane umusireye kwino atandukanye n'umukobwa ntuze okay umusireye kwino kavuga ko wenda ari nka karashika izina mujye mwumvaga kuri karashika sireye kwino nawe abayigaragaza ni wa muntu ushobora gushyanuka cyangwa se ushobora kuvuga cyangwa se ukabona koko ko ibintu byo akora mu bikorwa akora bitagenda neza ariko umukobwa uyu nguyu utandukanye ubona ko ashoboye ibintu byose ari umukobwa w'umutima umukobwa ushoboye abantu bavuga ko busireye kwina ari ubucuruzi cyangwa se ari uburaya buteye imbere ni ibiki okay busireye kwina ni nka ba bakobwa bagenda bicuruza ku muhanda cyangwa se bagenda bakora imico itandukanye kuko ushobora uyu munsi kuvuga ngo uyu munsi niba ndi busura abantu bane kandi bose ubwo mufitanye gahunda arabyumva ubwo ngubwo izina sire yikwene nawe ubwo ngo mva kuri habwa hakaba ari n'izina ryiza ari izina ryiza tuvuge ngo tufashe izina rya twongera hostile wabyemeye reka reka nago nge naryemeye kuki ubyanze kandi ari izina ryiza impamvu nuko njye ibyo bintu nagiye nkubwira nago nge njya mbikora nakubwiye ko ndi umukobwa ushima Imana kandi umukobwa ushima Imana nago ibyo bintu najya bijyamo bivuze ko hose twaturutse twaje tubaza batubwira kangane mu rugo rw'abatambyi ibyo nibyo rw'abaki rw'abatambyi ushatse kuvuga iki ushatse kuvuga kuri umukobwa uturuka mu rugo rw'abantu basenga okay cyane ubwo ntutubeshye ngiye nshima Imana kandi umuririmbyi muri korali ibintu byose reka dusabe umutumirwa wacu adusengere mbere yuko dutaha umutima dusenge witeka Imana turagushimye tugushimira n'urukundo rwawe tugushimira kugira neza kwawe witeka nyirakaba waturinze mu kiganiro twagize wabonye natwe kandi data dusuje amahoro bona natwe kandi data ukomeze kuturinda ni mu izina rya Yesu Kristo amen urakoze cyane ndumva ko kudusengiye ariko nago sengiye kamera yagufashe okay ko wayirengagije ariko nacyo hanyuma tugana ku musozo byose yabikubiyemo tugana ku musozo none ndagira gusabe abantu bakurikira ibiganiro byacu abagukurikira abakunzi ba sinema abakunzi ba b'umuziki nyarwanda bakore subscribe okay amazina ni yayandi ni Nkunda Christina abantu bose badukurikiye bakanda subscribe kugira ngo inkuru zacu cyangwa se ibiganiro bajye babibona neza
nakibabangamiye murakoze dusoza none none nibagiwe ubundi niki wakisabera abafana bawe abakunzi b'umuziki b'umuziki na ba filime nicyo yabisabye okay iki kintu nabasaba nuko cyane cyane mbere nambe babanza gukanda subscribe kugira ngo abantu bose bagende babona ko mbega cyangwa se nabo baza tugafatanya gukina kugira ngo nabo bagire ikintu runaka bibazigezaho hanyuma yenda mu bibazo bikeya ubundi kuri weho kuri Christina turi kumwe aha ngaha turi kuganira atubwiye ko ufite umukunzi ariko se ubundi Christina ajya guhitamo umukunzi yamuhise mate yamuturanyije ati yagendeye kuki okay nge navuga ko nagendeye ku bintu byinshi cyambere nagendeyeho cyambere ngomba kureba ko umuntu koko umukunzi wanjye mbega nge hari ibintu ngendera cyambere nuko agira ikinyabupfura cyangwa se bega bikubiyemo kubaha ikindi akaba ari umunyarwanda muri make akaba atari wa muntu utendeka akaba ari wa muntu mbega uvugisha ukuri mu bintu byose okay turagushimiye cyane ku kiganiro kiziduhaye